Yo dutangirana umukobwa n'umugabo we baje kwa muganga, baje kwisuzumisha. Umusore atangira bamubwira ati: "Ese musore, witeguye kumva ibyo ibisubizo byaduhaye byo kwa muganga?" Umusore ati: "Nta kibazo." N'umukobwa ati: "Nta kibazo." Nuko muganga aratangira arababwira ati: "Rero umusore wanjye, dore ubu ngubu ureba uku nguku urwaye kanseri, ugiye kuyimarana imyaka 2 ugahita upfa." Mu by'ukuri umukobwa akibyumva biramubabaza cyane, biramubwira ati: "Ese musore, kuki utabimbwiye? Ati mbwira, kuki utansubije? Kuki utambwiye tujya kubana ko urwaye kanseri?" Umusore nawe biramubabaza disi, umukobwa atangira kumukubita ibipfunsi mu gatuza, umukobwa biramubabaza yo disi, mama yarababaye, arababara, umukobwa atangira kumukubita ibipfunsi ati: "Chéri wanjye, kuki utabimbwiye na mbere tujya kubana?" Umusore biramubabaza, abaganga bari kureba babuze icyo bakora, baritegereza biranga, umukobwa biramubabaza disi. Umusore ati: "Se basi ko atari njye wabiteye, kanseri urabizi nawe iza ku muntu itahisemo, ntabwo ari umuntu waba wagizemo uruhare, nawe urabizi." Nuko umukobwa avuga ati: "Hoya, wari ubizi, wari ubizi mu chéri wanjye, wari ubizi, ugeze ubu ngubu ntabwo ndi bubyemere, ntabwo mbyemera ibintu wambeshya imyaka yose utambwira ko urwaye kanseri. Mana, ese mu rugo ndabibabwira gute? Ese mu rugo ndabigenza bite?" Umukobwa yarababaye, yarababara, yarababara, umusore aratega amaboko aravuga ati: "Se Mana yanjye, ese si njye wabiteye, ntabwo ari njye wabiteye, nanjye nisanze gutya, nisanga byabaye, ntabwo ari njye wabigizemo uruhare." Umukobwa aramwiyaka aravuga ati: "Ndekura," ati: "Sinshaka kumfata," aguma kumukubita ibipfunsi mu gatuza, abaganga baritegereza barabababaza, birabababaza, abaganga babura uko babigenza, bifata nk'abana noneho birababaza, umukobwa arababara, arababara aravuga ati: "Njyewe ntabwo nabana nawe n'ibintu wankoreye." Aramusunika amushyira hirya, amukubita ibipfunsi mu gatuza, umukobwa biramubabaza disi Mana, byaramubabaje, byaramubabaje, umusore avuga ati: "Nkoresha icyo ushaka kuko nanjye sinjye wabiteye, sinjye washatse kukubabaza, nanjye ntabwo nifuzaga ko byambaho, usibye ko umwaku ari we w'amahirwe makeya." Umusore aje umukobwa aramusunika aravuga ati: "Wumva imbere, ntacyo waza umbwira, ibyo umbwira byose ni ibinyobwa." Umukobwa asubira inyuma gake gake, nibwo yahise agenda ariko arababaye disi, umusore nawe biramubabaza, umusore asubira hirya inyuma nawe bimubabaje aravuga ati: "Ese Mana mbigenze nte? Ese Mana wankoreye ibiki? Ese Mana kuki wankoreye ibi byose?" Biramubabaza Mana, ariko umukobwa nawe nibwo yahise agenda yipfutse mu maso avuga ati: "Kuki Mana wankorera ibi?" Umusore nawe nibwo yahise agenda, abaganga basigara barumirwa, birabababaza, aravuga ati: "Ese ntabwo byari bikwiye kuba nababwiza ukuri?" Muganga arahagarara, muganga wari ubakuriye yasigaye ahagaze, biramubabaza, avuga ati: "Se nta kundi nari kubigenza ntababwije ukuri, ariko nubwo batandukanye Mana, ariko Mana kuki wakora ibi ngibi?" Yo disi byari bibabaje, ndakwibutsa yuko ugomba gukora subscribe kuri rwa Showbiz, ndakwinginze kora subscribe.